Muze nshuti bakunzi mukurikira ibiganiro byacu kuri izi platforms zitandukanye uyu munsi nkuko muri kubibona turi kuri RCA News, turi kuri Ukweli Times, turi kuri Damien Nkaka ndetse na Igicaniro TV. Izo YouTube channels zose tuziriho twinjiye mu kiganiro. Navuga ko n'umunsi benshi mu Banyarwanda yewe n'abanyamahanga bari bategereje wageze. Turi tariki 14 ku bari hanze cyangwa se mu mahanga, bitewe n'amasaha cyangwa se bitewe n'aho uherereye. Hanyuma ariko ku bari mu Rwanda namwe birashoboka ko ubu mubaye tariki 15 ukwezi n'inyakanga cyangwa se ukwa karindwi umwaka ni 2024. N'umunsi navuga ko ari uw'amatora. Abanyarwanda bari hanze ni tariki 14, abari mu Rwanda ni tariki 15, amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite. Uyu munsi twifuje kuza kubigarukaho tukabiva imuzi tugasubiza amaso inyuma. Ese muri iyi minsi duteye umugongo ishize ijya kugera ku byumweru bikabakaba hafi muri bitatu, hari hamaze iminsi hari kuba icyo umuntu yavuga nka kampeni cyangwa se kwamamaza. Ese byagenze bite? Ishusho ni iyihe? Hanyuma se uyu munsi nyirizina ngo bihagaze bite, cyane cyane ko bari mu mahanga ubu batangiye gutora ndetse bimwe mu masaha ari imbere biba bitangiye gutangazwa? Turaza kubigarukaho. Hanyuma ariko mbere y'uko twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina, reka mbanze nakire aba bagabo mubona turi kumwe. Turi kumwe na Bwana Egide Ruhashya, ni umuyobozi w'Igicaniro TV, akaba kandi n'umwe mu banyarwanda batuye mu muryango w'abanyarwanda batuye mu gihugu cy'Ubwongereza, ni naho tuvugana aherereye. Bwana Egide Ruhashya, tugwaye ikaze mu kiganiro cya none. Urakoze cyane Muhumuza, ndagushimiye kuba wantumiye muri iki kiganiro, ndashimira bagenzi banjye turi kumwe, ndizera ko tugiye gukora ikiganiro cyiza. Murakoze. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Bwana Kalisa Bahati, akaba ari umuyobozi wa Ukweli Times, icyo nacyo ni ikinyamakuru gikorera kuri murandasi cyangwa se kuri interineti. Turavugana ari mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse kandi ni na perezida w'umuryango w'abanyarwanda batuye muri leta ya Tennessee. Turavugana ari naho aherereye kuri ubu. Bwana Bahati, nawe tugwaye ikaze mu kiganiro cya none. Muraho Muhumuza, turakwakiriye ariko natwe turakwakiriye hano iwacu muri Amerika. So mu kiganiro cyiza nshuhuje na bagenzi banjye turi kumwe muri kino kiganiro. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Bwana Damien Nkaka, akaba ari umwe mu banyarwanda batuye mu muryango w'abanyarwanda batuye muri Canada, nawe afite YouTube channel yitwa Damien Nkaka. Turavugana kandi nawe aherereye muri Canada. Bwana Damien Nkaka, nawe tuguhaye ikaze mu kiganiro cya none. Murakagira Imana, mugire umunsi mwiza mwese, kandi nishimiye kuganira namwe mukuru uyu mugoroba udasanzwe mu by'ukuri mu mateka y'igihugu cyacu. Murakoze. Urakoze cyane. Reka ntangire mbabaza mbere y'uko tujya wenda inyuma ngo dusubize amaso inyuma uko campaign yagenze, cyane cyane ko si no mu Rwanda gusa no hanze byagiye bihaba kwiyamamaza uko byagenze. Ariko reka ntangire, reka duhere mu Bwongereza twumve. Bwana Egide Ruhashya, turavugana aho ngaho muri ku mugoroba muvuye gutora, yewe no mu biganiro byatambutse twabigarutseho. Mwuka aho ngaho umeze ute? Excitement yari iteye ite? Mbese byagenze bite muri make? Urakoze cyane Muhumuza. Abanyarwanda rero bari hano mu Bwongereza ntabwo bazi guhisha mbese agasesekaye ku munwa kahise kagaragara. Nduzi ko ariko umuntu nabivuga ndamutse nkurikije wa mugani w'Ikinyarwanda. Abanyarwanda rero babyutse mu gitondo cya kare, kuko twaroroherejwe hano mu gihugu cy'Ubwongereza duhabwa ibiro by'itora mu mijyi ine itandukanye, mu murwa mukuru ariwo London, hanyuma hano muri West Midland ni naho mperereye. Hatuye rero abanyarwanda benshi, ni ukuvuga ngo Birmingham, Stoke-on-Trent cyangwa se Coventry, aho hantu hatuye abanyarwanda benshi. Aho rero naho tukaba tuhafite ibiro by'itora muri Coventry, tukaba twari tubifite mu majyaruguru Manchester, hashoboraga gutorera abatuye Liverpool, abatuye Manchester, abatuye Newcastle. Hanyuma ariko ku nshuro ya mbere bari banaduhaye n'ibiro by'itora muri Scotland, ahantu mu mujyi wa Glasgow. Ni ukuvuga twari dufite rero ibiro by'itora bine.
Abanyarwanda rero babyutse rwose, yarubika barabyuka bajya gutora. Ariko kandi nanone nk'uko muzi, hano mu bihugu by'i Burayi umuntu aba acungana nanone n'uburyo abayeho ndetse n'akazi afite kuri uwo munsi. Byatumye rero nk'abagombaga gukora muri afternoon bazinduka kare bakajya gukora kugira ngo shift ya nimugoroba baze kujya ku kazi, ariko baraje gutora. Abakoze shift ya mu gitondo nabo bari bagifite umwanya, bayirangije saa 8 baza gutora, kuko amatora ameze gufunga ibiro hari hakiri igihe, nabo babashe gutora. Ariko n'abagombaga kuza gutora badafite akazi, kubera gusa kumva icyo kintu, ishyaka ryo kujya gutora, bazindutse rwose baraza bajya gutora. Nahahuriye rero n'Abanyarwanda benshi. Hanyuma icyari gishimishije cyane ni urubyiruko. Urubyiruko rwose rwari rwishimye cyane, rugaragaza ko ruje gutora for the first time. Ariko bavuga bati, twebwe mu by'ukuri icyo tuje gukora ni iki? Tuje gutora future yacu, niko bavugaga. Bati kuza gutora uyu munsi ni ukuza gutora amahirwe yacu, tuje gutora future yacu, tuje gutora kugira ngo igihe kiri imbere tuzabe dutunganiwe, tuzabe dufite byose, tuzabe dufite ibyiza, tuzabe natwe noneho turimo twinjira mu biri gukorwa ubu ngubu mu gihugu cyacu, noneho natwe dutangire tubigiremo, tubishyiremo akaboko kacu. Ikindi kandi noneho n'ibyakozwe dutangire tubiprotekti, cyangwa se dutangire twige uburyo tuza kugira ngo dukomeze tugire ibyiza. Ni ukuvuga ngo rero icyo nakubwira muhumuza ni uko Abanyarwanda bishimye cyane. Hanyuma ibyo nakubwiraga nti Abanyarwanda ba hano ntabwo bazi guhisha, ubwo hari hariho aho bavuze baza gusezera, baza guhurira bose. Mu by'ukuri nanjye niho mvuye, abo bantu rero bose bagiye bahurira aho hantu, tugiye kubona tubona tubaye Abanyarwanda benshi, babyina baririmba bishima bavuga bati tuvuye gukora igikorwa cyiza. Magingo aya rero nyine nakubwira ko mu gihugu cy'Ubwongereza rwose amatora yagenze neza, nta incident n'imwe yabaye, nta kibazo cyahabaye na kimwe, amatora arangiye neza. Muri make ndumva bwari ubukwe Ndakurahiye. nubwo ikipe yanyu yatsinzwe. Yego, nibyo, ikipe yacu iratsinzwe ariko ntako itagize, ariko yes, iyatsinze nayo urebye yari barabahanga. Yego cyane. Hanyuma reka twumve no nk'uko uri muri Canada. Ndamye nk'aka ubwaho muri Canada ho byagenze bite kugira ngo Abanyarwanda badukurikiye bumve uko amatora yagenze aho ngaho? Yewe nongeye gushimire kandi n'ubundi ngira ngo maze kunyihanganira, ndi ahantu ari urusaku cyane, kuko n'ubundi turi aho ngaho twahabereye kuri hoteli habera amatora. Abantu nibyo Shide yavugaga, abantu batangiye kwisengerera bajya bishimira igikorwa bakoze. Ariko nshimangire cyane ibyo Shide yavuze ko amatora yitabiriwe n'urubyiruko, urubyiruko ku buryo mu ishusho yanjye njye maze imyaka hafi 20 muri mujyi wa Toronto, ishusho nabonye ni urubyiruko rwabaye, kandi ishusho mbona ko ari abantu bashya mbona, atari bamwe bakuze bagana nanjye tubona. Nako gashya gahari rero, urubyiruko rwitabiriye igikorwa cyane cyane rwose kandi bishimye. Nuvuga ngo ni ya generation ya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi irimo kubona igihugu cyiza, abayobozi b'igihugu babahaye babonye nta kibazi. Urumva rero ni ibirori bidasanzwe kandi bitanga icyizere cy'ejo hazaza h'igihugu cyacu. Ni ibyo muri make navuga, kandi urakoze. Urakoze cyane Bwana Damien. Hanyuma Bwana Buhati, nawe nabibonye wariraye, ngira ngo hari watoreye muri Atlanta nubwo utuye muri Tennessee, ariko aho umwuka w'amatora muri Amerika wagenze ute, uhagaze ute, se mwebwe aho mbese bimeze bite kugira ngo twinjize ku Banyarwanda badukurikiye bari hirya no hino bumve uko aho ngaho naho byari byifashe? Simeo, murakoze na bagenzi banjye. Ntabwo ndi buvuge byinshi, ibyo bavuze dusa nkaho tubihuriyeho twese rwose. Byari igitangaza, aya matora nta muntu atatangaje, kubera ko batoye umwaka ushize, sorry, mu gihe cyashize. Murabizi uko byari bimeze, byari bigoye. Nibaza ko nk'abantu bagaragaza community ntabwo bigeze bakora akazi kenshi.
nta kazi bakoze. Iyi myaka 30 urubyiruko rusa nkaho rwa taking the over, njye niko nabyita honestly, ku buryo no mu bibazo nagiye mbabaza nabajije nkeneye kumva motive, ni iki kiri gutuma kiba pushinga kuza mbere? Byari bigoye ari ukubanza kubigisha, ni iki cyatumye mwumva ko mugomba gufata iya mbere mukaza? Bavuye abantu benshi bare hano muri Amerika hari site 17, murabizi ko dufite amastate hafi 50, ariko haba yo kwitanga kudasanzwe, aho bamwe bafata imodoka barara bagenda amasaha 4 5, kandi ari urubyiruko rurimo kubikora. Nta ngufu twashizemo, ni ibintu bitangaje. Tubona ko hari icyizere, ibyo Damien yaravuze, hari icyizere kiri imbere nyuma y'imyaka 30, imyaka 50, hari icyizere kuko imibare irimo irigaragaza, nk'uko komisiyo y'amatora yaretse kubivuga ko imibare yiyongereye muri diaspora, byagiye bigaragara ahantu henshi urubyiruko. Mu by'ukuri buri wese yitanze mu buryo bwose bushoboka kugira ngo imibare izamuke. Rwose ni ibintu bishimishije. Njyewe nk'umuyobozi wa community rwose twumvaga ko bizadusaba imbaraga nyinshi, ariko byikoze, ariko ntabwo byikoze compte n'uko ababwirwa barumva social media, facts zirahari, ibikorwa birahari, birimo bigaragaza, bituma umuntu ubwe, abanyarwanda bamaze gusobanuka, imyumvire yarahindutse pe, uburyo umunyarwanda asigaye yumva reality, akavuga ati this is the reality. So navuga ko umwuka wari mwiza, nta kibazo cyabaye aho nari ndi Atlanta, ariko n'ahandi hose twumvise ko byagenze neza pe, kandi nk'uko bisanzwe amatora ameze nk'ubukwe, byagenze neza. Yego, urakoze cyane. Ubwo tumaze kumva umwuka w'amatora muri diaspora, haba muri Amerika, muri Canada ndetse no mu Bwongereza. Ariko reka munyemerere usubize amaso inyuma kuri iki gihe kijya kugera ku byumweru bitatu gishize cyo kwiyamamaza. Twabonye abakandida batandukanye biyamamaza, hari Philippe Mpayimana, hari Dr. Frank Habineza ndetse na Paul Kagame. Ariko by'umwihariko navuga ko bitewe n'uko campaign yagenze hirya no hino, bwitabire hamwe bwari buke, hari aho bwari bwinshi. Munyemerere twibande cyane ku mukandida w'ishyaka cyangwa se umuryango wa RPF Inkotanyi, ni Perezida Paul Kagame. Uyu ni perezida w'undi w'u Rwanda kuva mu kwezi kwa Mata mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Ari kwiyamamariza manda ya kane. Itegeko Nshinga ry'u Rwanda ryahinduwe muri 2003 ryahaye perezida manda y'imyaka 7 yongerwa rimwe, ariko riza kuvugururwa muri 2015 rikuraho manda y'imyaka 7 ahubwo ryemerera perezida kuba yakwiyamamariza manda ya kane. Ni perezida muri manda ebyiri urumva z'imyaka 5 uhereye muri 2017, ari nabyo byatumye yongera kwiyamamariza manda ya gatatu nk'uko abyemererwa n'itegeko nshinga. Ubwo yari mu buhungiro muri Uganda, uyu yari umukuru w'ubutasi mu gisirikare cyaho. Ariko kandi kugeza ubu perezida Kagame ashimwa ku ruhare rwe mu kugarura amahoro n'ituze mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda na 1994. Reka tugaruke ku rugendo rwe by'umwihariko rwo kwiyamamariza kuyobora u Rwanda muri uyu mwaka wa 2024. Bwana Egide Ruhashya, warayikurikiye kampeni yose uko yagenze, reka nkubaze nti Perezida Kagame akaba ndetse na chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi, wamubonye ute muri uru rugendo rw'iyi minsi amazemo rwo kwiyamamariza kongera kuyobora u Rwanda? Ikintu navuga ni uko Abanyarwanda ukuntu bamubona n'ukuntu nawe abona Abanyarwanda, ntabwo mu by'ukuri chairman n'umuryango RPF Nyakubahwa Paul Kagame wari urimo wiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika, nuko byitwa kuko niko amategeko anabivuga. Mu by'ukuri we
iyo turebye nta kwiyamamaza kwari guhari, ahubwo yari ukwegera abaturage kugira ngo icyo gikorwa kirangire. Ubundi byararangiye, bamutoye kera, urumva. Actually ni iyo urebye ubwinshi bw'abantu, iyo urebye abantu batandukanye ariko b'ibyamamare, bose bumvaga bashaka gushyiramo imbaraga zabo kugira ngo icyo gikorwa kimenyekane. Abahanzi mu ndirimbo, abantu bakina za sinema, buri muntu wese yakoresheje uburyo bwose bushoboka kugira ngo agaragare aho hantu icyo gikorwa kize kumenyekana kurenza uko byari bikwiye. Ni ukuvuga ngo batraktinge abandi bantu bandi bashobora kuba barangaye. So icyari gihari ni iki? Ni ukugira ngo habeho gukonfaminga ko rwose uwo muyobozi abanyarwanda bamushaka, abanyarwanda bamukeneye, abanyarwanda ndetse bamushimira mbere y'uko banavuga bati twongere tuguhe ubundi bushobozi bwo kongera kutuyobora, ahubwo banamushimira bati dore none ibyo watugejejeho nta kindi kintu tubona twakwitura uretse kongera kugutora. Niyo mpamvu hariho ibintu byagiye bintangaza Bwana Muhumuza. Umuntu yagiraga gutya agakreya imagination ahantu. Hari umuntu nabonye igihe yagombaga gukora rariya ya Huye, hari umuntu wari urimo ukoropa umuhanda saa 8 z'ijoro, urumva, yazanye amazi azana n'itorosho. Niho kuvuga ati araza guca hano, ati uzi ko bavugaga ko ari umugeni, sibyo? Yari ari wabonye abantu b'abadamu benshi bajyaga baza bambaye imyenda y'abageni, n'iki byose nicyo byabaga bivuga. Uwo we yarantangaje kuko yari arimo akoropa ati rwose umugeni araje. Niki izo imagination zigaragaza ibintu byiza cyane by'urugwiro bafite, by'ishema n'ishyaka. Hari umuntu wantangaje mu bundi buryo, afite inda mu Rwanda, haba ibitaro, kandi ibitaro byo mu Rwanda birakomeye. Buryo rya mubyeyi si uko atarabuze kumenya ko azabyara, yewe nibura akaba yagenekereza akavuga ati mu minsi ibiri itatu nzaba mbyaye, nagakwiye kubyitondera. Ariko yanze gusigara mu rugo, abandi bose bagiye kureba uko umukandida wa RPF aza kuza, uko biza kugenda, kuko ni naho yabaga ari, urabona ko ari ibirori bikomeye. Aragenda Muhumuza, inda imufatira aho hantu yagiye kureba uwo mukandida. Of course nyine nk'uko tubizi habaga hariho tenti bagize ibitaro, hari abaganga, hari imbangukiragutabara, hari tenti ishinzwe abasheshe akanguhe, hari tenti ishinzwe kumenya abagendana ubumuga, hari ahantu hateganijwe amazi, hari buri kintu cyose cyabaga gihari. Umubyeyi rero baramutabaye, icyo nacyo cyarantangaje. Ariko hari ibindi bintu byinshi byagiye bintangaza. Urabona nk'ubu ngubu ejo bundi muri Kigali, umuntu waje yakoze inkweto agenda muri kaburimbo atambuka, urya muntu sinzi niba yarabashije kugerayo, urumva. Ariko nibura yaravugaga ati njyewe reka nkore ikintu kizaba ikimenyetso cy'urukundo nkunda uyu muntu, cy'urukundo nkunda uyu muyobozi, ndatambuka gahoro gahoro ndaza kugerayo birangiye. Ariko igikomeye ni iki? Igikomeye ni iriya geste burya yari arimo akora, urumva. Ni iriya geste kuko wabonye ko n'imodoka zihagera zigahagarara, hari abasize amamodoka yabo, imodoka yawe ukagenda ukayijyana mu igaraje bakayisiga amabara asemburiza umuryango RPF, amabara bakayasiga imodoka. Izo ni imodoka twabonye nyinshi zari zihari. Burya rero ni ibintu bigaragaza, ni uburyo bwo kumubwira ngo ntacyo twabona twakwitura, urumva. Ariko dore ibyo dushoboye kubona. Biriya bintu byose rero Muhumuza byagiye bintangaza cyane, abahanzi, abacuranzi, abakina filime, abakina za komedi, ndetse na ba bandi bajya bavuga ngo bakoze imibiri, ugasanga bangana batya, bafite udutuza n'amaboko angana gutya, buri wese mu buryo bwo kumenyekana kwe mu Rwanda, bose bagize ishyaka. Ni ibintu rero bikomeye cyane, abanyarwanda already bamaze gusa naho bavuga bati byararangiye,
warabitweretse, ntukeneye kugira ikindi kintu tubwira, ngwino tukurebe, ngwino tuganire, ubundi itariki nigera twebwe ibyo tugomba gukora turabizi. Nibyo rero abanyarwanda nibaza, abo muri diaspora bakoze uyu munsi ni nabyo nibaza, ntabwo nkirimo kwamamaza, urabizi ko ibyo bintu byarangiye, ariko njye navugaga mu by'ukuri ibyo nabonye. Nguko uko mbibona gana munsi. Urakoze cyane Bwana Egide. Hanyuma Damien Nkaka, wowe ukurikije imbamutima z'abaturage aho amaze kunyura hose, wowe wabibonyemo iki mu busesenguzi bwawe? Mbo reka nkubwire ibyo Egide avuga avuze nabyo nasubiramo, ariko icyo ndibongeraho n'ikindi ni kimwe. Ndashaka kongeraho ikintu kimwe. Umuturage ari umunyamakuru amubajije ngo ubu nisangaye, ati ni saa yine z'ijoro, ati umukandida ugiye kureba azaza ryari, ati igihe azazira cyose turamutegereje, ati igihe ari aya majoro kugira ngo u Rwanda rubohoke, igihe ari aya majoro kugira ngo u Rwanda rugire umutekano, igihe ari aya majoro kugira ngo ubukungu bw'u Rwanda buzamuke, igihe ari aya majoro kugira ngo u Rwanda rugire ubumwe n'ubwiyunge. Njyewe nanijwe n'iki kumara iminsi ibiri mutegereje ngo aze twumve icyo atubwira, twumve gahunda tuzakurikiza mu gihe kiri imbere, tuzafatanya nawe. Hari ibintu abantu bajya bagereranya nk'ubu ngubu, nkubwize ukuri, ndi hano muri Canada akora amasaha atandukanye n'u Rwanda, kugira ngo nkakinge amasaha yo mu Rwanda neza bisaba ko nduhuka naruhuka, kugira ngo mbyuka saa saba z'ijoro nkakuriye kampeni cyangwa ngira ngo nabonye kampeni, nabonye imihigo, guhiga ibyo bazakora mu gihe kiri imbere, abaturage bakabibonamo nk'abantu bahuje umugambi, nk'abantu bahuje gahunda z'igihugu. Ukumva Perezida Kagame ateruye ijambo akarivuga, bakahita basubiza ku kanya bamunganye, ukagira ngo bategure gahunda imwe cyangwa bategure disikuru imwe. Icyo bivuga ni iki? Nuko ni umuntu bamenyeranye, ni umuntu bakorana, ni umuntu bagendana buri gihe. Urugendo rwaga rero kugira ngo mare mubwize kuri gahunda ya kampeni irangiye, abantu benshi barananiwe cyane, ariko ya mbaraga yo kudacika intege kw'abanyarwanda, uteka ntabare reka nanjye mbe mu bandi, sinkabure mu mihigo y'abanyarwanda, sinkabure mu bikorwa byiza by'u Rwanda, uhategeze nibyo twavuga byonyine, ariko iyi kampeni ntago isanzwe yerekanye ubumwe budasanzwe abanyarwanda, yerekanye determination uko nayivuga mu gifaransa abanyarwanda bafitiye igihugu cyabo. Nibyo ngibyo navuga muri makeya. Kandi urakoze urakoze cyane Bwana Damien. Hanyuma Bwana Bahati, wowe Perezida Kagame ni chairman n'ubundi w'umuryango wa RPF Inkotanyi, ni nawe kandi watanzwe nk'umukandida ugomba guhagararira uyu muryango muri aya matora y'umukuru w'igihugu. Iyo umugereranyije n'abandi bakandida babiri, ubwo hari Dr Frank Habineza na Philippe Mpayimana bari guhatanira uyu mwanya w'umukuru w'igihugu, urabona harimo ikinyuranyo kingana iki? Asimi, urakoze. Icya mbere ni uko bose ari abakandida bafite ari abakandida ku mwanya wa perezida. Icyo ni icya mbere ko bose bafite amahirwe angana kwiyamamaza aho ariho hose. Icyo ni cyo kintu cyari gishimishije cyane. Bose bari bafite ubushobozi bungana kujya kuri tere bakajya kwiyamamaza, ariko abaturage people have been abantu baravuze rwose. Iki kibazo mbajije nawe wagisubiza, kubera ko ibikorwa byonyine umuryango wa RPF umaze gukora tere warayibonye. Ida niyo reality, nicyo gisubizo nagusize mu magambo makeya, kuko biriya byose ni ibikorwa byagiye bikorwa. Njyewe navuga ko iriya campaign nayibonye mu buryo bubiri, kwari ugushima no kugira souvenir kuri buri munyarwanda.
njewe niko nabibonye honestly ntungane ibyo Comrade Ruhasha na Damien bavuze rwose n'ubundi ni ibintu bibiri buri wese ashaka yifuza aga souvenir wagira ngo nta muntu wabonaga ko the next 5 years azaba kiriho azavuga ati I was there nari ndi hariya urumva they're expecting something really big coming but I was part of this movement icyo cyo nakibonye rwose buri wese yarari ni souvenir rwose ari yo wumvise ibintu bitangaje Ruhasha yavuze nibyo Damien bagiye babona bidasanzwe ni iyo souvenir creativity yari ihari ntabwo yari ihari imyaka irindwi ishize honestly hari creativity yaba mu myenda hari umupira nabonye His Excellency yari yambaye mwarayibonye iriho inkotanyi hano iriya mipira narayikunze There was a lot of creativity itandukanye byatumye abantu bakanguka icyo kintu rwose creativity ijyanye na souvenir ikindi kwari ugushimira His Excellency buri wese bavuga ati ibintu waduhaye imyaka 30 rwose nta magambo menshi ugomba kuvuga tuguhaye indi manda kwari ugushimira imyaka 30 rwose ibyo ni cyo kintu nabonye muri ya campaign ahubwo biraduha challenge kubera paka campaign y'ubutaro noyo izaba imeze ite niba iyirangiye imeze gutya that's the problem nimba ndibaza ubutaha bizaba bigenze bite mu bazaba bakiriho tuzaba tugihari I'm so excited kuzareba uko bizaba bimeze n'aya magambo nagusubiza Bwana Muhumuza Misengera amatsiko yo kukubaza, Bwana Jide Ruhashya yatubwiye bimwe mu byo yibuka, yatubwiye wa yiye agakoropa umuhanda kandi bwije akavuga ati reka makorope ni umugeni agomba kuza gutambuka. Wowe muri izi kampeni zose yakoze hirya no hino mu gihugu, ni nk'iyihe cyangwa izihe zagutunguye n'ibyagutunguye? Urakoze izi kampeni zabayemo ibintu byinshi byinshi pe byinshi aba content creator barateguye rwose njye icyantunguye ni press conference yo ku ntare ni ku ntare ni ku murindi basura Umurindi ni ku kumurindi murindi kugira ngo mbere yuko ayitsinda kicuba. uburyo yaje agatungura abantu wowe ndakuzi byatwitse ko Ok, nanjye umunsi umwe bazamenya Ruhasha bazamumenya mwaka bazamumenya ibintu birashoboka Bateka nkubwire yes neste ngenda buke iyi social media I know have to be careful kano karanyemeje vraiment yavuze ni okay so akazi dukora karagaragara it's a matter of time Yes. kano karanshimishije cyane ndabizi hari n'abantu benshi bari barasinziriye barakangutse bati narasigaye burya so Ejid arabizi iyo message nawe exactly kano karanyemeje naravuze ni imbaraga dukoresha umwanya tumara tu so bivuze ngo there's something out there abantu baratubona byaba ni byiza cyane rero iriya ni just His Excellency yakoze ikomeye cyane kuri ina kuri zino mbuga tubamo ubuzima bwa buri munsi bino bintu tubamo so icyo ni icya kabiri cyanshimishije ni uburyo ni campaign iheru nuva byarabaye Gasabo niba atari Kicukiro ariko nduva ari Gasabo oya ni Gakenke uburyo His Excellency agiye kwicara agasubira inyuma akajya guha chance umwana wari witeguye yambaye umupira yidekoye na nyina biriya bintu byari bitangaje ukuntu abaje press direct akamukubita chance kari kantu karanyemeje hari ibintu Yaramuririmbye rwose niba ubyibuka Gakenke rwose ahubwo ati banyagakenke. Gakenke rwose ariya mbese Banya It was a full of surprise. It was a full of surprise, honestly. Hari ibintu nakuvuga ati ibi bintu it was a coincidence cyane ibintu biba byapanzwe ariko ukabona ni ibintu bitangaje kuko wareba ukuntu abajepe bahise bahindutse ntago bari bazi ko agiye gusubira inyuma ariko yasubiye inyuma abonye umwana ako kantu karanyemeje akandi ka yes kakaruka ka kabiri burya ari ukuntu observing kavuga uti burya nkuriya mubyeyi ahantu yari yicaye iriya ni souvenir ikomeye yaba ku mugi kuko chance yahaye umwana ayiha na nyina so
ikindi cya nyuma navuga wenda tuje cya nyuma navuga wenda muri creativity yagiye iba ni kuri scene ya Knowless. Scene ya Knowless yarashimishije cyane ku buryo yavuze akantu gatangaje, arababwira ati erega nubwo ubinsabye nanjye nendaga kubibabwira, bivuze ngo Yego. n'abaturanyi bari baturanye, so uriya munsi turawutegereje. Ibyo bitatu byashimishije ku buryo n'abaturanyi bari batuye hariya. Nicyo kintu navuga nabonye muri iriya campaign. Murakoze. Urakoze cyane Bwana Bahati. Hanyuma Bwana Jide yakunze kugaruka mu gihe yiyamamazaga ku magambo yavugaga ko ngo aje kwiyamamaza no kubasaba amajwi, ko ahubwo yaje aje kubashimira kuko abibona ko amajwi bayamuhaye. Ibi bintu mu mboni yawe bisesengura ute? Ni iki bishatse kuvuga? Nawe arabibona, nawe mu kumwakira ubwinshi bw'abantu, message zitangwa, ibyo byose burya aba yabibonye. Ariko uwumvishe ko anavuga ati ibi bintu nimwe mwabimpamagariyemo ntimuzabintemo, tubirimo hamwe. Ni uburyo bwo kubabwira ati rero narabyemeye already ibyo munyifuzaho, ariko muzaze dukorane. Niho kubabwira ati nzababwire mwumve. Mureke mbabwire, Abanyarwanda dufite amahirwe adasanzwe, sibyo? Buriya tugira umuyobozi, ntabwo biriya bintu bya vision 2020 bikaba byarabaye vision 2050. Dufite umuyobozi Imana yahaye ubwenge umuntu adashobora kumenya. Dufite umuntu upanga imyaka ijana. Urumva? Ni ukuvuga ngo iyo ari gupanga apangira twebwe duhari, agapangira abana badukomokaho, agapangira n'abana bazaza tutakiri aha ngaha. Niko we yubaka igihugu. Niyo mpamvu anavuga ati Banyarwanda mureke mu iterambere turimo duharanira twihute mu majyambere, kuko twagize igihe twatakaje, twagize abanyabwenge bapfuye bazize Jenoside yakorewe Abatutsi bakagombye kuba baraha barimo bakora ibi, twazize abana bakagombye kuba ubungubu barakuze bari mu bana nabo barimo bubaka igihugu. Ariko noneho haba hari dukore cyane, dukore vuba, noneho ntituvuge ngo iki turagifite, niba tugifite reka tucyubake, reka tugire dutya, ariko bigendere kuri level dufite. Oya, niyo mpamvu ubona mu kubaka ibintu mu Rwanda byubaka bijya ako, niba ari aeroport nijye kuri standard za aeroport nziza ziri ku isi, niba ari stade nijye kuri standard za stade nziza ziri ku isi, niba ari imihanda nijye kuri standard z'imihanda ihari za kamera za ki. Nk'ubu ngubu njye mbibwira abantu hano, abantu bakagira ngo ndabe aha ngaha, ariko mwese ko muba muri aho ngaho, mwese muri mu mahanga nkaka n'abahari aho ngaho mumbwire Amerika, we na Canada ntago ndahagera, ariko amakuru yanyu muri Amerika states nyinshi nazigeze, mureke mbabaze, nta hantu ndabona kamera zitanga amasogonda yambuka mu ndakurahiye, hano ntabihari. Usigaje amasogonda atatu ngo ugende ukaburi kubiba bire bintu nabibonye mu Rwanda, kandi muragira ngo ndabeshye. Reka nkubwire, ubu ntihaje kamera zifata umuntu ukorosinze umurongo, waba ukorosinze umurongo wako ugomba kuba wahagaze uho ugomba. Hano nta bihari biriya bintu muhumuza. Yego, hari kamera zishobora kugufata uviyoye fe, ariko ko wakorosinze urya muhanda izo kamera ntazihari. Urabyumva? Kandi Ubwongereza ni igihugu bajya bavuga ngo hari kamera ku isi, noneho hafi ya kamera ziba ku isi ziba mu Bwongereza, ariko ibyo ntabyo bafite. Niyo mpamvu niba aba bantu baratekereje ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo igihugu nk'u Rwanda cyihute mu majyambere, gutyo ntabwo ari ibintu byiza. Ni umuyobozi utekereza agatekereza kure,
urumva nk'ubu niba baravuze bati reka ayiroporo kongere twigizeyo gato y'indi myaka ibiri, byanze bikunze ni uko hari ibindi bintu byongewe muri gahunda, hari ibintu byongewe muri plan, hari ibintu bizagirira akamaro, hari ibintu nyine iyo myaka ibiri hari ibintu bizayikorwamo, urabyumva? So ibyo bintu byose rero dufite umuyobozi ureba kure, ibyo byose rero nibyo Abanyarwanda barimo babona, nibyo bamutorera, nibyo bashaka ko ababa iruhande agakomeza kubayobora, ni reponse bamuhaye, ni reponse, ni igisubizo cy'ibintu. Niyo mpamvu nawe rero yavugaga ati nje kubashimira, kubabwira ati icyambere kuba mubinsaba, icya kabiri kuba mwemera ko dukorana, urumva? Nawe rero akavuga ati yagiye avuga kenshi cyane ati nta ntare hinduka imbwa, intare ni intare, urumva? Ni nko kuvuga ati mwese muzagira amashagaga nk'ay'intare, muzakomeze mukomere nk'intare. Burya no, intare iyo bibaye intare nyine haza mu rwego rwa sekirite, haza mu rwego rwo kwirinda, haza mu rwego rw'umutekano. Ati intare rwose muzi ko ari ikomeye, tuzakomeze dukomere dutyo. So, ibyo bintu byose harimo buriya abavuga kuriya, ariko ikintu cyose avuze buriya gifite signification. Uwumva arumva, buri wese agira icyo asigarana muri we. Ikindi kandi nanakunze ni iki, ni uko igihugu cy'u Rwanda nanone mu mahirwe tugira, ibaze ibintu nka biriya byose bikarangira nta incident n'imwe ibaye, nta Trump bamurashe, sibyo? Muri Amerika mwabibonye bikomeye hari ahantu, nta incident nimwe yabaye wavuga ngo ni iki. Ni ukuvuga ngo Abanyarwanda bari mu mutekano, bari mu mutuzo, ahandi hantu mu matora Imana ishobora byose, inkongi z'imiriro ziba ziguma nazo, abantu baba birukanka, abantu baba bashya mu bihuru. Nkunganira gatoya, wibaze kugira ngo abaturage babanze bagende, abayobozi bajye inyuma y'abaturage, imiti yabereye hose abaturage mubanze mutahe neza ku mahoro, abayobozi baze guhaguruka nabo inyuma yanyu. Ibyo bintu Ikintu ariko gikomeye. abantu yes. Nuko nguko numvaga nabikubwira. Hari igihe ushobora kubaza umuntu ikintu noneho akavuga agacika ururondogoro rwose bitewe n'iki, bitewe n'ibyo wari ubajije, akabura gitangira, ujye ukubita inzogera uvuge uti garukira. Murakoze cyane. Hanyuma Bwana Damien, nka ukurikije uru rugendo rwose rw'aho chairman w'uyu muryango wa RPF Inkotanyi amaze kunyura, hari icyo ubona cyatuma uyu chairman w'uyu muryango wa RPF Inkotanyi adatorwa? Kutatoroka bintu bishoboka, kubera ko ntabwo turi muri komisiyo y'amatora, ntabwo turi, ariko aho ndi ntabwo ndi buvuge amabanga y'amatora mbere ya komisiyo y'amatora, ariko ikigaragara umunezero urubyiruko rufite, icyizere bafitiye Perezida Kagame, bamwijeje yuko bazagendana mu gihe cyose akishobe kuyobora, bazagendana. Aya mahirwe arahari yose ashoboka. Ikindi nakubwiraga ari ibintu ntiwabibajije abantu, ntiwabitubajije, reka nze nihute kugira ngo wenda tugire no umusozi w'ikiganiro kugira ngo njye kubaza kabona mfite angahe akazi. Kangu bwikira ikintu baravuga ngo abantu babashyirwa gahato ubwejidi wabo bari mu masaha saa saba saa munani z'ijoro, ninde wamubujije kuryama aze aganire na Muhumuza, aze aganire na Bahati? Ninde? Ninde wamushyiriye igitugu? Ninde wanzinduye maze icyumweru, ibyumweru bibiri nkurikira kampeni yo mu Rwanda? Iwanjye buri bwanjye bufitemo iki bindya, ntajya kuruhuka. Ariko iyo abonye abanyarwanda barara ijoro bajya kureba Perezida Kagame, bajya kumva, bajya kugira imihigo y'indi myaka itanu izaza, abamama bakuze, abasaza baturuta, abadata, basogokuru bakakuruka mu myaka yabo bajye kureba Perezida Kagame, banamushimira bati turakora iki kugira ngo abana bacu b'iki gihe n'ejo hazaza bazakomeze babe intare nkawe.
urumva ibyo bintu, hanyuma ukavuga ngo abantu bashyiraho agahato. Ibyo ni ibindi byo gutorwa byo bya Perezida Kagame, abanyarwanda bangije kubishyiraho umukono akarabita ngo vingo pya. Ibisigaye ni umuhango, ejo bundi tukaririra intsinzi nk'ibisanzwe. Ni ibyo ngibyo rwose, kandi niko bigaragara. Ni ibyo rwose. Urugero warubonye ute ngaka by'umwihariko ugiye gutora bwa mbere muri izi campaign za RPF hirya no hino mbere Urubyiruko rero nibyo natangiriyeho. Urubyiruko rwose rurishimye cyane, nabikubwiye. Abanyeshuri baje kwiga ino, urubyiruko rwacu rw'abana bacu babyitabire cyane, ku buryo bumva bafite ishema, bakumva gutora, bakumva ko ari inshingano zabo. Ari nabo nahoze nganiriza ngo mwebwe ni mwe abayobozi b'ejo hazaza. Izi nshingano uku gutora kuri uyu munsi ni wowe uzatorwa ejo. Ntugire usiga, nutaje uyu munsi, ejo bundi mu myaka itanu iri imbere ntuzamusige. Muri mwe ni mwe abayobozi. Ibi mugomba kubyumva muri mwebwe, ko igihugu kirimo amaboko yanyu. So nibyo rero, nibyo bigaragara, kuko urubyiruko rwose ruri kuri gahunda, kandi bari kuri gahunda y'igihugu cyabo. Nibyo nyine navuga rwose, Muhumuza. Urakoze cyane Bwana Damien Nkaka. Turi kugenda tugana ku musozo, ariko kandi kuri mwe mudukurikiye twababwiye dutangira ko turi mu kiganiro, turi kugaruka ku matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite muri uyu mwaka wa 2024 ku Banyarwanda batuye mu mahanga mu ntara ya gatandatu cyangwa se muri diaspora. Bo batoye tariki 10 n'enye uyu munsi turiho, ariko Abanyarwanda batuye imbere mu gihugu bo baratora kuri iyi tariki ya 15 z'ukwezi turimo kwa karindwi. Ese ibitekerezo byanyu mwabiduha? Turi kuri Ukweli Times, turi ku Gicaniro TV, turi kuri RCI News ndetse no kuri Damien Nkaka. Aho hose ushobora kuba udukurikiye, waduha ibitekerezo byawe uciye aho hasi muri comments, kinini buri mushya kuri imwe muri izi YouTube channels zacu kandi zanyu, kandi subscribe ndetse no kuri iyo nzogera ya notifications kugira ngo nawe winjire mu muryango mugari wabakurikira ibiganiro byacu. Bwana Bahati, reka nkubaze, nti iyo usesenguye ubona ari iki gituma umubare munini w'Abanyarwanda udashaka kuva ku izima ndetse ukanemeza ko iteka ukwiye gutora Perezida Kagame? Maze wasubiramo ikibazo, umubare munini ushaka. Kubera iki umubare munini w'Abanyarwanda iyo usesenguye uwubona ari iki gituma utava ku izima ndetse ukemeza ko iteka ukwiye gutora Perezida Kagame? Umubare munini nk'uko twahoze tubivuga, umubare munini ahubwo se ukomeza no kwiyongera, ahubwo ukomeza no kwiyongera, ntabwo ugabanuka, ahubwo uriyongera. Bivuze ngo ni aho abantu basezerana niho bahurira. Njye nicyo navuga ngo ibikorwa ibyo yabemereye arabibakorera, wenda akabikora even beyond. Actually nari ndimo ndasoma nonaha, nahoze mbabwira ukuntu iriya situation ya Knowless imaze kubona, mwayibonye byasohotse uyu munsi. Yahuye ibyo yemereye bari abajene baturanye karumuna, uyu munsi bahuye. Are you serious? Yeah, it's a breaking news actually. Mo ndabireba mbibonye ku gihe no kuri New Times. His Excellency uyu munsi yahuye na ba Knowless n'abajene bose batuye hariya bose. Ni amafoto biri kujya kuri New Times. Ngaho ibaze ibintu yabemereye, is it 2 weeks ago, 3 weeks ago bahuye. None se Simeo, ugira ngo usubize ikihe kindi? Ubwo uribaza nk'aba bajene babonye iryo sezerano karengeje n'ukwezi abibemereye. So abantu beyond uko full of surprises, ni ukuvuga ngo niba kumbwira ni ntabwo bashobora, ahubwo they are ready to fight until the end. Niyo reality. Nagusubiza kuko ibyo yemereye abaturage arabibaha akanarenzaho. So ibyo icya kabiri, yahaye garanti Abanyarwanda yuko they have to sleep. Ibyo Ruhasha yavuze ati atekereza mu myaka ijana, ntabwo ari wa muntu utekereza mu mwaka utaha. Ni imishinga uvuga uti ni ejo niba ntakiriho abana banjye bazarya, they can survive, they can have a home. That's the reality. Niyo mpamvu ubona abantu bamuryamyeho
buryo bukomeye cyane. So, yeah. Urakoze cyane Bwana Bahati. Hanyuma Bwana Egide Ruhashya muri iyi campaign yatanze ingero nyinshi, cyane cyane noneho zinerekeye ku buzima bwe bwite, ibyo yagiye acamo. Reka dusubize kuri iki kibazo, mubaze ni mu ngero yatanze z'ubuzima bwe bwite muri izi campaign ni izihe, cyangwa se ni muruhe, niba ari rumwe wenda muzo wibuka wasigaranye, hanyuma unatubwire icyo wazigiyeho zakwigishije by'umwihariko ku giti cyawe. Njye nibaza ko ariyo aheruka kuvuga igihe nyine yacaga hariya aho imbere y'aho Habyarimana yari atuye. Yego. Buriya aho hantu n'impamvu nyine bagombaga kumuhamagara, buriya ahantu Habyarimana yari atuye ingo ebyiri zari imbere yaho, rumwe rwabagamo umudokteri we baranafanye mu ndege. Yego. Muri iyo karitsiye iruhande aho yari arenze ubwo ngubwo azamuka, habaga pilote we uwo mutwaraga muri helikopteri. Iyo yigiraga haruguru urugo rwe rurangiye, habaga officier d'ordonnance we Mugemana, hanyuma inyuma hakaba Mageza wari chef du protocole. Inyuma yaho gatoya habaga Sagatwa Eli wategekaga garde presidentielle, akaba na secrétaire particulier we. Hanyuma mbese icyo nshaka kuvuga ni uko iyo karitsiye yose buri muntu wese babaga bamuzi. Yego. Noneho wumvise ko avuga ati hari ahantu hari ambasade ya Zaire. Niho mu metero nk'esheshatu umanutse aho ngaho, hanyuma agaca mu muhanda uzamuka ukagenda nyine ukagera kuri ambasade y'Abafaransa. Noneho hafi aho ngaho hari urugo rw'umuzungu, hanyuma hari urugo rwabagamo secrétaire général muri muri plan n'uwo muri muri milipriseka hari, hanyuma of course agahita haza aho yavuze rero. So urumva ingo abo basirikare babaga bari aho babaga bazi buri rugo probably n'abahaba. Kubona rero umuntu uciye aho ngaho, cyane cyane buriya kuba baramuhamagaye, ni nko kuvuga ngo ariko uyu muntu avuye hehe, abakwande, agomba rero kuba nawe yaratekereje nk'uko yavuze ati nagendaga nisomera, agomba kuba yaratekereje ati icya mbere uyu muntu naramuka ampagaritse, icya mbere arambaza uwundi we, icya kabiri ashobora kumbaza aho nturutse, dongeye gushyira ba bantu n'ubusanzwe basanzwe bafite ingorane ndaba mbashyize mu kibazo, ariko nanjye ntiretse. Icyo yakoze rero ni decision nziza yakoze, kuko yari isovye asova na hariya yajyaga ashyikira. Ariko nanone biriya bintu byamubayeho byabaga ku banyarwanda benshi, bitari ukuvuga ngo nuko yari yavuye mu gihugu cyo hanze, burya byabagaho mu buzima busanzwe, aho bashoboraga kuguhagarika nagiye mbivuga bakakubwira bati akakureba ati ntagire ntanakubaze n'icyangombwa, akaba yakubwira ati aka ni agaki wamize, urumva ati aka ni agaki wamize, akakubwira ati noneho kamire ati kuki kaheze mu muhogo. Bikaba rero intandaro yo kugira ngo tomozanye birangire agutwaye, urabyumva. So biriya bintu ni ibintu byabagaho cyane, mbese ni urugero rwiza rwiza rwose rw'ibintu byabaga biba ku bantu. Hanyuma harimo message ikomeye cyane, ni nko kuvuga ati ntabwo uwo muntu yagombaga kungenera future yanjye, do future yanjye, ntiyari azi ko aho hantu arinzi n'uwo muntu arimo yiyenzaho. One day mu gihe runaka nawe aba azaba atuye muri iyo nzu
urumva kandi noneho ari kuyobora n'icyo gihugu urabyumva donc destin y'umuntu future y'umuntu ntushobora wamuharasinga ute wamu ntushobora kuyihagarika so igihe cyarageze hahantu wari urinze hahantu wibaza ngo kuki umuntu akorosinze noneho wa muntu araza ni mesaje hariya harimo mesaje ikomeye cyane harimo espoir ku rubyiruko kubabwira ati no icyangombwa ni ugukora icyangombwa ni ugufayitinga icyangombwa ni uguharanira uburenganzira bwawe one day urumva icyo kintu uzakigira hariya harimo mesaje nyinshi urubyiruko rwakumva so kiriya kintu rero cyarantushije cyane cyane ko nyine ari ahantu yavugaga nzi neza umuntu unazi nanazi n'ayo mateka nanazi ko byajyaga bibaho koko ku bantu batandukanye so numvishe mbese kiriya kintu urangiye kinkoze ku mutima yego urakoze cyane munyemerere rero tugane ku musozo ariko muri umwe umwe muri mwese twabanye nk'abasesenguzi muri kino kiganiro ashobora kugira ubutumwa asubizaho by'umwihariko ku banyarwanda ngira ngo amasaha ntabwo ararenga cyane ariko hari hamwe wenda bakiri ku manywa bakiri gutora ubwo ndavuga muri diaspora no kuba ari bubyukire mu matora bari imbere mu gihugu ubutumwa bwanyu mwasorezaho ku banyarwanda badukurikiye muri kino kiganiro ni ubuhe reka duhere kuri Bwana Damien Nkaka mbo njyewe icyo ndi busorezeho kandi nshimire Bahati na Egide twaganiriye kandi byabaye kuzuzanya mu by'ukuri nta bintu binyuranye cyane kubera ko n'ubuzima natwe tumaze kumenyeranira kubona ibitekerezo hari ikintu Egide yavuze mu kanya iriya isitwari Perezida Kagame yavuze njyewe ariyo ndi bwibuke cyane kandi byankoze ku mutima igihe avuga aganira n'abajene ku murindi avuga ukuntu aho bari bari mu gihugu aho bari barahungiye bakuriyemo batangiye gutegura gahunda y'urugamba y'uko bazatahe mu gihugu ubuyobozi bw'icyo gihugu batangiye kubatatanya bubacisha hirya no hino kugeza ubwo umwe bamuhereza mu Bushinwa undi bamuhereza muri Russia undi bamuhereza muri Nigeria undi bamuhereza muri Amerika ariko finaloma ubwabo baza kureba uko babigenza barabyoroshya ku buryo byagenze neza bivuga ngo iyo determination yakwerekaga ko icyo abanyarwanda bifuza kugeraho ntawe ukibabuza kabone niyo waba ufite ubushobozi bungana n'ubwa Amerika ntibyakunda iyo determination rero niyo mvuga buri gihe ko abanyarwanda itwubaka ni nayo ituganisha imbere hazaza hacu nicyo ndi buvuge kandi nongeye mbashimira mwese kandi murakoze urakoze cyane Bwana Damien Nkaka Bwana Bahati nawe hari ubutumwa wasoreza mbere yuko tugana ku musozo kuba dukurikiye murakoze njyewe ni ubwa mbere tubanye kuri ino platform yanyu cyane cyane akenshi nkunda kubabona wowe na Ruhashya na Damien ubwo hopefully nanjye ninjiye muri team ntabwo benshi mwari muzi twahurira ku mihanda ku ifoto abenshi bazi ko ni umusaza abandi bitewe n'ikoti umuntu yambaye so ari njye zibeshye nka Damien ni ubwa mbere Ruhashya twarahuye so rero Simeon Petit Frere so yeah turacyari batoya dufite inyota so and I really always proud twiga byinshi kuri mwebwe buriya na inspiration buriya uzabicunge niyo ndi kora ama space ndabivuga iyo mbonye nkaka ndabimubwira Ruhashya mubonye so ni ibintu turimo kuzamurana hari ibyo dushoboye hari ibyo mushoboye so izi platforms ziduhuza icyo navuga biba ari iby'agaciro mushimiye rwose anytime I'm there ikindi ntabwo nanditse ko Damien afite platform ese Damien ufite ariwe warambwiye tugusapotinge tuzamure maze igihe gitoya murakoze no kuzagira cyane jyewe I'm a supportive guy let me know anytime so tuzamure platform tuzamurane iyo nje kuri platform Ruhashya biranshimisha ejo kaza kuyanjye twese turimo turubaka igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi dutanga umusanzu ni umusanzu uba ukomeye
iyo ukoze investment ukagira niba wagira umunyarwanda umwe urya ruko wamwohereje amafaranga ni umusanzu ukomeye cyane. Dukeneye n'abandi benshi bameze bakora nk'uko dukora bakazana amafaranga muri media, ni ikintu gikomeye cyane. Najya mbibashimira action, najya mbibashimira, ngiye gukunda gushimira abantu iyo mbonye amahirwe nkababona. So ni umusanzu ukomeye, ntabwo ari ibintu bintu ntabwo bikora umuntu uwo ari we wese. Especially muri ino industry. So kuza ukigwa mu masaha buri munsi gutya, abakumva batakumva, so njye ndabashimiye rwose. Ibyiza biri imbere, time will tell. Mura mbibwira abantu tu ibyiza biri imbere. Media nyijamo ejo bundi Ruhasha, sanzwe mwumva kuva kera Ruhasha Ruhasha, ariko ndeyo nagenje muri media. So it's simewe nazamutse mwumva, none dore yashaje Simeo. So ndabashimiye rero, ni iby'agaciro kubana namwe kuri ino platform. Anytime let me know, ndumva aricyo navuga. Murakoze. Urakoze cyane Bwana Bahati. Hanyuma Bwana Jide, hari ubutumwa namwe mwasubizaho mbere yuko tugana ku musozo? Ubutumwa ni ukwifuriza abari mu Rwanda bagiye kubyuka mu kanya bakajya gutora, kubifuriza amatora meza. Twebwe mu ntara ya gatandatu twebwe twabishoje, ubu rero nabo turabifuriza gutora neza. Tukabifuriza amatora meza kuko mu Rwanda turabizi nta incident zijya zihaba, mbese bazagira ibihe byiza. Hanyuma nanjye mbonereho gushimira bagenzi banjye twafatanyije ikiganiro hano. Bahati wavuga akadushimira, ni sawa cyane rwose, turabyakiriye. Ariko natwe nyine nk'abantu b'abajene, namwe muri muza natwe buriya nyine nk'uko bivuze tubigeraho byinshi, kandi dushima ko muza tukabana. Ntimuvuge muti dore biriya bisaza ntabwo kuvugana nabyo, at least nibura tuba turi kumwe. Abaje niki cyangombwa ni iki, nicyo duharanira, icyangombwa nicyo turwana nacyo, cyangombwa nicyo dusobanura kugira ngo barumuna banyu, umwe ni barumuna banyu n'abana bacu nibura bazazamuke mu gihe nge nzaba ngiye basanga ugihari, nabo baze binjiremo. Hanyuma kandi muhumuza nawe wakoze kuba wateguye iki kiganiro kandi ukadutumira. So mwese ndagira ngo mbifurize ibihe byiza, hanyuma nizere ko twakoze igikorwa cyiza. So dutunganirwe. Urakoze cyane nshuti bakunzi, rero mwari mudukurikiye, reka mbabwire ko ari ahantu umusanzu wa none tuwusoreje. Hanyuma kandi ubwo nk'uko Ruhashya n'ubundi yasoje abibifuriza abatoye, twizera ko mwagize amatora meza mugahitamo neza mugatora neza, n'abandi kandi namwe muri boze kuza gutora mu mwanya uri imbere, namwe turabifuriza kuza kugira amatora meza. Njye wari uyoboye iki kiganiro nitwa Simeon Muhumuza, abo twabanye ni Bwana Kalisa Bahati, ni umuyobozi wa Ukweli Times, twavuganaga ari mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika. Urakoze cyane Bahati kwitabira ubutumire bwacu. Thank you. Urakoze nawe. Twari kumwe kandi na Bwana Damien Nkaka, nawe afite umuyoboro wa YouTube witwa Damien Nkaka, turavugana ari muri Canada. Urakoze cyane Bwana Damien kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane, murakagira Imana. Bari kumwe kandi na Bwana Egide Ruhashya, n'umuyobozi w'igicaniro TV, twavuganaga ari mu gihugu cy'Ubwongereza. Bwana Egide Ruhashya, namwe mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Urakoze cyane muhumuza, ndabashimiye. Mwese rero mwari mudukurikiye, reka dusoze tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza.